I Nyamata wagiyeyo? Oya, buretse gato, wari i Nyamata? Ihangane gatoya. Ngiye kukubaza ikibazo kimwe. Wari uri i Nyamata muri iyo assemblée? Abu Musab. Oya, buretse gato. Assemblée za Rayon Sport, assemblée za Rayon Sport zimwe dufite Oya, buretse jyewe, zitandukanye Azizi, nazo zo muri tubanze lycée. tuganire. Zitandukanye na zimwe zacu zo muri Tubanze lycée. tuganire Si gato. byose, iz'uyu munsi nta nizo zashyizeho n'uza retired nawe. Azizi, oya, ngiye kukubaza jyewe ikibazo cya nyuma kugira ngo nkomeze kuganira nawe ku ijyaho rya Sadate. Ubwo ndamenya kuri izi cyangwa utarizi, uri kuyobya abantu. Wari uri i Nyamata muri assemblée? Umva nkubwire. Oya, ariko se Ntabwo nari. Niba utari uhari rero byihorere. Abari muri assemblée bazi uko Sadate yagiyeho. Sadate yatowe na assemblée, please, twicabiranye abantu. Ariko yasatowe na assemblée. Yemejwe, assemblée yari aho ngaho iremeza. Byemejwe na assemblée. Si Muvunyi wicaye ngo abwire abareyo ngo ngiye nshyizeho Sadate, aa. Ntabwo yamushyizeho kubera ko yari umuperezida, aravuga ati Abareyo baremera. Bivuze ngo ikosa ryo kuza kwa Sadate, ikosa ryo kuza kwa Sadate muri Rayon Sport, abareyo bose Bose. bakwiye Kuko bari babahagarariye, nta n'umwe wabirwanyije. kuko abari aho bose No. n'abafana, ubu ntabwo watunze za MK card, ntiwagiye no mu bya stade. Umva nkubwire, reka nze nkubwire. N'abafana n'abareyo, ikintu tugomba kumenya uyu munsi, uri umureyo, ndi umureyo. Ikintu tugomba kumenya uyu munsi, sibyo? Yego. Hari abantu baza muri siporo benshi mu by'ukuri atari urukundo rwa Rayon Sport. Regis arabizi. None se abo babapima ute? Reka nze nkwereke, reka nze Uvuge nkwereke. ni igipimo. Umunzani. Reka nze nkubwire. Umva nkubwire, birashoboka, turaziranye, urugero, sibyo? Abareyo turaziranye, kuza uyu munsi n'ubutaha gufata umuntu from nowhere utazwi muri Rayon Sport ni nk'uko umuntu ataza gutyo ngo apfe Umva, kugihugu. Azizi, ntabwo Igihugu ngiye ntabwo apfa kukiyobora. umva nkubwire akantu gatoya. Ntabwo tuziranye wenda, nta nubwo nzi imyaka ufite n'iki, ariko gusa byari ibyo nemera. Hari ikipe yitwa Rayon Sport y'abantu ikorera mu gihugu, kuko ntiba mu kirere, si inyoni ngo igwe aho ishaka, si iki. Bivuze ngo hari uburyo Rayon Sport ntabwo ikintu gifite abafana miliyoni 9 ari ikintu, ari uburyo kigomba kuba Ubushakashatsi n'ubwawe. kigomba gucungwa. Icyo cyo ngenda cyemera. Gusa yewe, ntunyirukanse mu mwanzuro ndi butange, ndaza gusobanura ku giti cyanjye uko mbona ikibazo cya Rayon Sport gikwiye gukemuka. N'abo bantu baza n'abandi baza, ariko erega ikibazo Rayon Sport yahuye nacyo ni kimwe twica mu bintu. Hari umuntu waje, ubundi ikibazo na RGB ari gukemura ni umuntu waje muri Rayon Sport akanga kurekura ubuyobozi. Ni icyo kibazo cyabayeho. Iyo noneho kikaba kigiye no kuzamo ikintu cya continuité, hari n'undi nawe ubugundiriye. Ni icyo kibazo gikwiye kureba. Ibindi byose rero kujya mu ma détails, yewe ntabwo hari ibintu buriya ntemera. Twijya mu ma détails tuyobya abantu, turya iminota. Kugundirana ubwa mbere bibaye muri Rayon Sport. Byabaye ubundi ryari? Umunyabagisha ntabwo agundiriye. Ntiyakoze manda ye? Oh, yaranaye. Umva nkubwire, ntiyagundiriye, si muri lycée, ntabwo ubyibuka ukuntu byagenze? Oya, nyine. Noneho se uwo ni Oya, ahubwo ntabwo Cogoza Gerard aramwibuka. Ntabwo senateri yagundiriye, ahubwo mwaramutinyaga kuko yari umusenateri. Nuza ya Cogoza Gerard. Amagambo mwaravugaga mu makaritsiye, mwakorosingaho inama ibera ya parike jipe, senateri asohotse ntimuvuge. Cogoza Gerard aramwibuka. 98 kugeza 2002. Oya, ntabwo mwibuka. Wumvise abafana baracitse kuri stade kubera Cogoza Gerard. Uravuga Nshogoza, ndamuzi Nshogoza, numvaga izina uvugaga sinaryumvaga neza, niba ari Shogoza ndamuzi. Uramuyobewe kuva kera ni Erega umva, ikibazo gihari, reka nkubwire, ibintu bya Rayon Sport byo ni birebire, twimara umwanya tujya mu ma détails, hari byinshi byo kuvuga. Ahubwo igihe cyo numva kimwe, ikintu tugamije, Rayon iri hehe, yahavite. N'uwo nguwo rero nduva ngo yagundiriye nawe ngo amatora ya super pine. Oya, ntacyo, icyo nyine arayitera ipine cyangwa agira ate, ibyo biramureba. Ariko cyane cya mbere kisabwa kuri Rayon izi saha, ukuri kujye ahagaragara, abareyo bamenye ukuri ku ikipe yabo, bareke ibintu. Ubu hari nk'umwana nabonye byanansekeje gusa biranambabaza, ngire ngo mbibwire n'abantu, nk'umuntu ajya kwandika ngo uriya muntu, ngo buriya ngo mwabonye ngo ni umuntu ngo APR yahaye amafaranga ngo aze ngo avuge ngo kuri Rayon, ngo kugira ngo ibya Taifa byibagira. Nk'ibyo bintu sinzi ubwenge nk'ubwo aha hantu mu bukura kwe. Kaze mubwire, umva ngubwire ku mwanzuro. Mujye mukura, Mukomeze ikiganiro. mujye mumukura. Umva nkubwire njyewe uko mbona ibintu, kugira ngo mukomeze ikiganiro. Njyewe principe yanjye kuva kera muri Rayon Sport, sibyo? Rayon Sport ni ikipe iyoborwa, iyobowe n'umuntu yizi ntabwo yagundira. Oya, ntabwo ari umuntu uyizi, ahubwo uyobowe n'umureyo ntabwo yagundira. Nyine uyizi ni ukuvuga ni umureyo. Aramutse ari umureyo ntabwo yagundira, Uyu muntu uyizi kuko ntiyakwishimira ko ijya habi kandi kubera we. Kuva ku munsi wa mbere Sam Karenzi yatangiye kuvuga ati, kubera ko azi Rayon Sport, yatangiye kuvuga ati ntabwo bizakunda. Oya, impamvu uvuga Sam Karenzi ni uko ari uzi. Jyewe reka nkubwire, kuva Jean Fidele akiza, reka nguhe ubuhamya ho gatoya. Njyewe buriya ejo nuko nanze kubivuga, uwitwa Fisi ni grand frère, buriya umuntu ukurusha nk'imyaka 5 abakuze abakuruta. Uriya perezida wa Trace Supporters, urumva bagiye mu matora, noneho turamubwira tuti: "We nugerayo ugasanga y'abakandida ko ntibari bazwi, ushyire umukandida ku rubuga tukubwire ubutora." Twumvaga ariko bizajya bigenda mu ma fan club. Agezeyo tumubura ku rubuga, ava online. Ubwo Bari bazi ahagarukiye tuti: "Watoye uwo muntu?" Ati: "Batwa telefone." Fisi w'umunyamujyi bayikwatsa iyo wisokera nawe n'ubundi nicyo twapfuye. Namubwiye ko iyo komite nge ntayemereye ikijyaho, anyirukana ku rubuga. Sasa iyo Rero urumva. Nanjye nari mu fan club. Iyo niyo mpamvu imwe kuba yarakore kazi nkubwire. Usanga ama fan club menshi ayobowe n'abantu bameze nka retired. Nyine ni nicyo kibazo icyo turakiganiraho. Azizi, reka tureke kurangiza ikiganiro gatoya, reka ngusubize Rikari. Okay. Rikari, ndabona abantu barimo, Azizi muntu wanjye. Ndakumva, Regis. Rikari, abantu barimo kumugaya bati: "Uzanye Azizi ute?" Ati: "Koko ko twari turi kubona Abu Musabu ariza rikaba ibintu biri ku murongo, Azizi akaba aje kubivanga kandi nta fact." Njyewe mfite fact. Atari kuvanga, bari kukugaya kuri kuvanga, ukava kuri sujet ugasimbukira ku yindi. Ndayifite, umva nkubwire, fact ndayifite y'uburyo twabuze igikombe cya 2005, twabuze igikombe cya 2005. Fact ndayifite. None se ubu ngubu kuki icya 2005 murakibuze? Fact kuko zirahari.